Umva Divi, mwari mumeze neza? Sha, turaho. Umeze ute se? Nanjye meze neza. Ndabona noneho waragarutse muri mode, umeze neza. Ahubwo se ko Divine adakoma, hari uhari? Yewe sha, Divine namutumye rero. Hari umumama w'inshuti umukunda cyane. Mama. Cyane, w'inshuti ye cyane umukunda. Ni yamuhamagaye rero, ansaba uruhushya ndarumuha, ntawe uri hano. Okay, namushakaga nyine, nari nje kumureba. Wamushakaga? Ahubwo se Karama. Komeruka Divine ambwira ko wamurakariye, waba waramubabariye? Ma Divi, nyine ntabwo Divine nyine yahorwa icyaha cya papa we. Rwose pe, ubundi icyaha ni gatozi, nta muntu uhanirwa undi. Nyine nasanze nta mpamvu yo gukomeza kumurakarira, kandi Divine turi inshuti. Ubwo nyine nahisemo kubyihorera nyine, kuko nta ruhare yabigizemo. Ntarwo pe. Mbona nta mpamvu Yaranababaye yo kwangiza cyane. umubano wacu. Byakubayeho byaramubabaje, wumve ngo no kurya nta kibishobora. Iyo agutekereje, agatekereza ibyamukubayeho, ahita arira. Biragoye kubyakira, ariko Ariko humura, humura rwose, ikibazo cyawe kizakurikiranwa, bazaguhorera. Ubwo biri mu maboko y'abashinzwe umutekano, ubu noneho ndatekanye, bizakemuka. Yewe, iriya nyamaswa yaraguhemukiye pe. Gusa igikomere ntabwo cyabura, ariko iyo ufite abantu bakuri hafi nka Divine, wenda nubwo nari naramurakariye, ariko nanjye ntabwo nari norohewe, nabaga numva nkeneye umuntu tuganira. Sha, Numva birumvikana. nkumbuye nyine umuntu mba hafi, mbona nta mpamvu yo gukomeza murakariye. Abanyeshuri mwigana ariko bamaze kubyakira, ntabwo bakigutesha umutwe? Ntabwo ndasubira ku ishuri. Ku Mana yanjye, iyi nyamaswa yagusubije inyuma pe. Pasi rero, inama nziza numva nakugira, wabwira Beni hakiri kare ko yafashwe ku ngufu na papa we. Ariko none ubu akanwa kanjye kabisohora gate biriya bintu koko? Iyo ni inkuru nakwicara nkabarira umwana ngo siko yagufashe ku ngufu? Aha. Shyira mu bwenge bwawe nawe umbwire ukuntu nakwicara imbere y'umwana nkamubwira ngo uriya muntu agufashe ku ngufu neza. Umwana wanjye yarahungabanye, noneho ntabyumvise atagwa muri koma. Rega nta muntu utwika inzu ngo ahishe umwotsi, igihe kizagera n'ubundi bizamenyekana. Bitanturutseho. Uratekereza umwana wazagufata gute, wari ubizi kandi ntugire ikintu umubwira? Ntazamenye bitanturutseho, ahubwo nawe ubimire, ubimire, ni njye nawe tubizi gusa. Njye ntabwo Uko azabimenya mu kindi gihe, tubyihore, tubishyire nyine mu kindi gihe, nzaba ntakiriho, cyangwa se azabyivumburire bitanturutseho nawe bitaguturutseho. Ndakwinginze, umwana wanjye twasi arimo ntabwo ari nziza ku buryo warenzaho n'ibyo bintu ngo buriya muntu n'isi. Rega uko biri kose igihe kizagera bimenye. Nta kibazo, bitanturutseho nawe bitaguturutseho, byihorere, biharira igihe azabimenye pe, ariko bitanturutseho. Hanyuma se uratekereza ute umubano wawe n'umwana wawe uzakomeza kumera nk'uko wari umeze mu gihe azabimenya ko wari ubizi ukanga kugira ikintu umubwira? Bizakuraho ko ndi nyina se? Ntabwo bizabikuraho, ariko ndakeka ko ntabwo azakomeza kukwiyumvamo nk'ukuntu yakwiyumvagamo. Inama nziza, Pasi, umwana wawe wabimwibwirira hakiri kare. Ntabwo ngiye ibyo nta mbaraga mfite zo kuvana ijambo mu kanwa kanjye ngo umwana wanjye ngo urabona ngo uriya niso. Izo mbaraga ntazo nabona, nta n'ibyo nshaka ko amenya. Nagume mu buribwe arimo, burahagije kurenzaho ikindi ngo nisi. Ni mama Divi, umva, njye nakuze nyine mfite igikomere cy'uko nabayeho nta papa wanjye ngira, ntazi nyine n'uwo ari we. Nyine najyaga nifuza kuba naba mfite umubyeyi w'umupapa. Gusa aka kanya ababyeyi b'abapapa nyine ndumva narabazinutswe, kubera ko n'uwo nari nizeye ko wenda agiye kumbera umubyeyi, nawe reba ibyo yankoreye. Komera mwana wa, komera, wihangane. Ariko rero buriya natwe ababyeyi b'abamama natwe tubigiramo uruhare. Yego si ugufatanya n'ibyago wagize, ariko mama wawe nawe ntabwo yari agakwiye kuzana undi mugabo mu rugo harimo umukobwa we nk'umungana nawe. Dore rwose mu miryango myinshi ibi byago bihura nabyo, kandi ari twe tuba twabyikururiye. Ubu ntureba ko uriya mugabo bamufunze, nkazana rero umugabo iruhande rwa Divine, narangiza nkabanga umwana wanjye ngo bamufashe. Uburyo ukora ibyakubaho byabaye isomo no ku bandi. Uriya warigishije pe. Gusa komeza wihangane mwana wanjye, nubwo nta kindi kibazo ufite uzasubira mu buzima busanzwe. Ndabona mama atangiye kumuhamagara, wenda wasanga ari kwibaza nsigaye ngenda gato agahita ahangayika. Erega n'ibyo agomba guhangayika mwana wawe, agomba guhangayika kuko burya umutima w'umwana n'uw'umubyeyi biba biterera rimwe. Iyo agize n'ikibazo, buriya ntugire ngo wagize ikibazo ntiyabyiyumvisemo. Shama Devi, ntabwo byari byoroshye ariko nyine nabiciyemo ubu nariyakiriye. Gusa ubu ngubu ntabwo nifuza nyine kugira umubyeyi w'umupapa, kuko mba numva nyine nta keza kabo. Ahubwo se uriya mugabo niba ari we wabafashaga mu rugo mu bibazo byanyu byose, disi ubu mubayeho gute? Mama kari kumpamagara cyane. Oya ndaza kumuvugisha, Gusa nyine urumva ntabwo byoroshye kubera ko yaramaze nyine kutumenyereza kutuba hafi, akadufasha mu buzima bwa buri munsi ku ishuri. Gusa nyine ubu ngubu nyine turagerageza twongera tukaba ubuzima twahoze turiho mbere y'uko aza mu buzima bwacu. Ubu niba utarasubira ku ishuri, mama wese afite ubushobozi bwo kwishyura minerivare? Mama aragerageza igishoboka akanyishyurira igice wenda nk'uko mbere yabikoraga. Sha mwihangane nyine, twebwe twari tumaze kumenyera ko yanadutaye, natwe nta bufasha bwe twari tukibona. Kuba afunzwe rwose ni nkaho n'ubundi atabaga aha ngaha, ariko ubu nta kundi, ukomeze wihangane. Cyane mwihanganire, ubu aka kanya n'amakosa ya mama wenda yo kuba yaratwaye umugabo w'abandi. Wasanga yaranamubeshye ko umugore we yapfuye, wenda ntawagesha. Mama we nta kibazo rwose, njye nta n'icyaha mugerekaho. Uriya mugabo yaramaze guhinduka ku buryo utamenya uburyo yagiye kumubeshya beshya. Wasanga yaramubwiye ngo umugore we yarapfuye. Yewe, yaba mwebwe yaba twebwe kwihangana. Sha kandi ni ukuri warakoze, ubushize yari yambwiye ko ariwe wamwishyuriye ishuri. None uriya mugabo wari wayampaye. Ye? Papa Divine? Bakubwira ko Divine yari amaze iminsi asiba ishuri yaranze kumutangira amafaranga. Nurumva yari yarambwiye ngo njye ngira ikibazo cyose njye mubwira ko nyine yari inshuti ya mama, twamuturaga ibibazo byose dufite mu rugo. Nanjye mubwira ko mfite ikibazo nyine y'amafaranga arayampa. Sha yari uwo kuzakora aya mahano nyine. Ariko Imana iratuzi, humura. Humura, ubundi muzakomeza mubeho nk'uko mwabagaho ataraza mu buzima bwanyu. Njyeweho nari maje no kumenyera ko yamviriye mu buzima, urumva ni ibintu bibiri bisa. Divine ndamukunda. Ahubwo uzabwire mama wawe twimenyanire, twibere inshuti, naho ubundi turapfa n'ubusa. Ntuzi ko dupfa ikidahari. Kubera ko mama nawe ntabwo mama mba numva ko ari umuntu mubi ku buryo yari kwifuza nyine gusenya urugo rw'abandi bantu kugira ngo we yubake n'ibidahari. Ararengana, nta mugozi yamutwayemo pe. Uriya mugabo yari amajije kwigira ukuntu simbizi. Inyamaswa intare ha mu rugo nta muntu wari ukibuka. Divine we rero umugore uko atashye amukubita, uko atashye amukubita. Kandi yagera iwacu akigira umuntu mwiza, akanyereka ko ari umubyeyi mwiza. Nanjye ati mbonye papa wanjye bwa nyuma na nyuma, noneho ngatangira nyine kwibaza ukuntu abana babana na papa babayeho, nkumva ndabyishimiye, nkumva ubuzima nari kubamo, kumbi nyine yabikoraga imbere yacu gusa. Sha ubundi iyo umuryango ubanye neza, papa mama, abana babaho bishimye. Urumva ko igihe yarahari iwanyu nta kintu mwaburaga, ariko twebwe yaradutaye dufite ibibazo. Mu buzima gutya ni gatebe gatoki, umunsi bishobora kumera neza, ejo bikanga, ariko bugacya bukira. Madivi, ndabona rero mama yakomeje kumpamagara cyane, ubu nawe yahangayitse n'amasaha yagiye. Rega ibyakubayeho buriya byatumye akomeza kuguhangayikira. Sha ngaho genda urakoze, Divine muvugane wenda ubwo arakubwira ahantu. Ndamuhamagara, murakoze. Sha ntabwo mwerekeze rero. Nta kibazo. Sawa urakoze. Mama Imana ibarinde. Yego nawe. Divine wenda ndamuhamagara mubwire ko namubuze. Pasi rero urakomeza kubikerensa winyuza hirya hino, winyuza hirya hino. Muri iki gihugu ntabwo wamenya ukuntu amakuru agenda. Ejo bundi uzajya kumva wumve shyushyushyushyu ahantu mu bugambo abantu, amakuru arimo aravugwa. Kandi ndakeka neza, ndanabyizeye neza nawe kuzajya kubyumva, umukobwa wawe naba ataragutanze kubyumva. Hazaba habura igihe gito ngo bimugereho. Umva umukobwa wazigera kubabarira. Njye ntabwo nshaka umwana wanjye ajya muri koma rwose. Azambabarira ndi nyina, uko azabyumva kose aho azabikura hose azambabarira kuko naramubyaye. Nta wundi nyina yabona muri iyi si y'Imana. Uko bizagenda kose azabyumva bitanturutseho. Icyo ntashaka nuko biva mu kanwa kanjye ngo njye mbimwibwirire. Ko mbitekereza hari amahitamo abiri. Bitekerezeho ubaye urimo uramusaba imbabazi ari we wabimwibwiriye. Unabitekerezeho ubaye urimo uramusaba imbabazi yarabyumvise ahandi kandi wari ubizi ukanga kubimwibwirira. James banza umbwire. Ubundi ikosa rya mbere ryaba ryarabaye nuko umwana atamenye se. Iryo ni ikosa ndaryemera. Kumva no umwana yafashwe na se nkongera nkagaruka njyewe nyine uko nguko nkajya kumubwira ngo uraho gufashe n'iso. Oya, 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 uburibwe arimo burahagije. Sinshaka kumubona noneho aryamye hano atabasha kuvuga no kumva. Atabasha kumva no kuvuga. Nyamara ndimo ndakubwira ukakunyumva. Kandi amakosa arimo arakomeza kuba menshi. Ntabwo ndi bukumve ibyo byo bireke, ntabwo ndi bukumve. Ntabwo nshobora no kukumva. Hera ku ikosa ry'uko utamubwiye se. Wongereho yuko wamenye ko se yamusambanyije ntunabimubwire nabyo. Urumva ko ariko yakushyize mu mwanya wanjye aha nicaye. Divi gusa urahazi. Akantu kamwe konyine. Ndahazi pe. Ngana aho twari tuvuye nariye. Buriya nasanze wariye se? Aho twari tuvuye nyira mama. Nta kibazo noneho. Ngaho nganiriza rero. Ese nta wundi mwana mufite mu rugo? Ni wowe gusa? Ni njye njyenyine. Mama wese ko atabyaye utundi twana. Ntabwo namenya impamvu ariko si ubu umuntu nkanjye wankurikiza koko nyine ubu byararageze. Mama umaze no kuba mukuru na papa ni mukuru. Ariko ntabwo arakura cyane ku buryo atabyara da. Wamenye impamvu. None se mama mubanye gute bimeze gute? Mama se? Mbwira nta kibazo rwose wisanzuye. Mama ni umumama mwiza. Nshimira Imana nyine, njye nshimira Imana no kuba nyine navukiye muri uriya muryango nkagira mama umeze kuriya, amanyitaho, arankunda, anshyura minerivare y'ishuri, nyine ibintu byose arahaha, aranyambika, n'amafaranga yose nyine nkeneye wenda nk'umukobwa, n'igihe mubeshya. Yego koya. Nyine kumubeshya nyine kwa kundi nshobora gukenera nk'udufaranga ku ruhande. Oya, ni byiza kuba mama wawe wajya umubwira ukamwisanzura ukamubwira twose. Umwana w'umukobwa burya agira utuntu twinshi aho kugira ngo uzajye hanze mu basore no mu bindi. Ni byiza wajya ubwira mama, ariko nanjye nabaye mama. Nabaye mama ujya utumbwira utwo tuntu, sibyo? Ko mama afite inshingano nyinshi. Ndumva afite inshingano nyinshi nanjye ndifuza kuba namufasha. Sibyo? Mama wanjye ndamukunda cyane. Kandi nawe ndabizi ko ankunda. Byiza cyane. Ariko nanjye umfate nka mama kandi nifuza kugufasha. Nifuza kugufasha utuntu nanjye nkunganira mama. Sibyo? Kuko numva rwose pe akwitaho bihagije, ariko nanjye naje mu buzima bwawe. Naje mu buzima bwawe ngomba kugufasha, tugukeneye, minerivare narakwemereye. Sibyo? Ndumva ntacyo bitwaye. Ujye unyisanzuraho. Yego, isanzura nta kibazo. Ahubwo James wumva nkwisabira ikintu kimwe kandi umbabarire unyumve. Ndagusabye pe, ndanakwinginze. Utazitwaza icyo uri cyo mu muryango ngo unyinjirire. Utazabwira Ben bino bintu. Njyewe mama we mfite uburyo nzabimubwira kandi nkabimubwira neza ku buryo bitazamuhungabanya. Ibi bintu byihorere bigumane. Bibika mu mutima wawe rwose ubyigumanire. Pasi, ndabizi neza kuri mukuru. Wenda ufite n'uburyo wapanze ibintu byawe. Igihe cyangenzaga kwari ukukugira inama, ntabwo ngiye rwose nakivanga mu bintu byawe. Yego rwose bimire ubibike, njye mfite uko nzabigenza kandi bikagenda neza. Yewe, ibyo ndabyizeye buri ufite uko wabyoruganije n'ukuntu uzabigenza igihe byaramutse bigiye hanze. Rwose pe, humura. Ariko nanone ndi gushaka igisubizo cya biriya bibazo kandi nzakibona. Okay, wenda ufite uburyo yabiteguyemo gusa ugomba gutekereza no ku Icyifuzo cyanjye cyangwa inama naguhaye. Inama zawe sinzanze, nta nubwo nzigaye, ariko ntabwo igihe cyo kubibwira umwana ari iki ngiki. Hanyuma ubwo urumva ari igihe? Njye nzabimwibwega, nzabyitunganyiriza. Uriya mwana ni uwanjye. Ndabizi ko ari uwawe. Aho nzabimubwira ninjye uhazi. Byihorere, icyo ngusaba wowe bigumane. Nicyo kintu nkwisabira cyonyine. Ntuzabimubwire, njyewe ubindekere. Hanyuma utekereza ko uzabimubwira ryari? Ese wabindekeye ukanyemerera icyo ndi kugusaba kirakugoye? Ubundi ubufasha naguhaga ntabwo wari wanyishyuye, rwari urukundo nyine nk'umunyamuryango. Nyine winyinjira nk'umunyamuryango ngo ube watinda kujya kubwira umwana. We mwihorere, icyo ngusaba ceceka. Ibindi kubimubwira rwose nzabimubwira nanjye igihe ntazi, ariko nzabimubwira. Wowe tuyiturize. Yewe umunwa wanjye rwose urafunze, uradanangiye. Ibyo byo ndabigusezeranya. Nicyo nashakaga. Hasigaye ibindi bindekere nanjye ubu ntabwo nicaye, nta nubwo njyamye, nta nubwo ntuje. Hanyuma se ahubwo ameze ati? Ngaho tekereza, urumva ameze ati? Ntabwo yari yiyakira. Ubwo se aziyakira? Divine, reka dukine akantu. Ndashaka ngo dukine akantu. Ubu ngubu uramutse usanze njye ndi mama wakubyaye, hanyuma Domitira ugasanga ni umumama wakureze, ukakurera ukiri mutoya ugakura, nyuma rero ukaza kubona ko ari igihe umubyeyi wawe wakubyaye by'ukuri, wabyifatamo ute? Dukeneye kuri mama wanjye. Ni imikino nyine. Nta mikino ku mubyeyi. Ubuse wowe nk'umwana wawe ugiye kumva ukuntu bari gukina kuri wowe, ubwo wakishima. Birakubabaje. Aka ni agasuzuguro. Oya, aka ni agasuzuguro. Ese nicyo wamamagariye hano? Wagiye gusaba uruhushya mama ngo nzane hano kugira ngo dukine imikino nk'iyo ngiyo. Mabaga yanjye ntahe. Oya ni ukuri. Mabaga yanjye ntahe. Oya sha wirakara, ntabwo ibisi ibi ngibi birakurakaza ku buryo wagenda. Emilia, mabaga yanjye ntahe. Yego, mabaga yanjye ntahe. Nyisige se uzayizana ngende? Mabaga yanjye ntahe. Nta kintu nongera kuvugana nawe. Kanyiguhe. Anisoni. Ihute. Oh, ntabwo wari ukwiye kurakara gutya sheri. Ni ukuri mbabarira. Mbabarira nikiniraga, ntabwo twongera kubivugaho. Ntabwo twongera kubivugaho. Nongera kunkenera zozongera unsabire uruhushya tuje gukora ibintu bizima. Ako si ibi birakurakaje koko? Ca hano. Nta nubwo nguherekeze se? Ko mbona wirukanka. Yego.